Tumaze iminsi twogogana inyanja ngari y'ubuvanganzo nyarwanda. Twarebeye hamwe igice cya mbere, icya kabiri ndetse n'icya gatatu. Uyu munsi reka turebere hamwe igice cya kane mu buvanganzo nyarwanda. Turarebera hamwe ubuvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka. Ubuvanganzo bukubiyemo ibintu byinshi byerekeranye na rubanda. Ibintu byose byasesekaye muri rubanda giseseka nta handi tubisanga uretse muri ubu buvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka. Ubu buvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka butandukanye cyane n'ubuvanganzo nyemvugo nyabami. Ubu buvanganzo nyemvugo nyabami bwari buhanitse cyane kandi bwari buhishe cyane. Ntibwari bugenewe buri wese kandi ntibwapfaga kumvwa na buri wese. Ubu buvanganzo nyabami bwari bukubiyemo ibintu byinshi cyane bijyanye n'ingoma ya cyami, abami ndetse n'imiryango yabo. Turabasuhuje abakunzi b'inganji mu nganzo. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe kandi mugire aho muba mwubahwe. Waba warakurikiranye ubu buvanganzo nyarwanda kuva dutangiye kugeza none ariko ukaba waribagiwe gukora subscribe. Kora subscribe aho ngaho mwibara itukura, share ndetse na like, ariko nanone wibuke no kunyeganyeza ku kazogera kugira ngo uzajye uba uwa mbere mu gukurikiranira hafi ibiganiro byacu. Uyu munsi reka twibande cyane cyane ku buvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka. Muhawe ikaze. Ubuvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda bwari bugenewe rubanda giseseka, naho ubuvanganzo nyemvugo nyabami bwo bwari bugenewe abami. Ibyo twabibonye. Ubuvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka bwari bukubiyemo ibintu byinshi cyane bitandukanye, harimo imigani miremire. Kera habayeho naka cyangwa nyiranaka, ariko gasozwa bavuga ngo sinjye wahera hahera umugani cyangwa hahera iki n'iki. Ubuvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka kandi bukubiyemo ibitekerezo, imigani migufi, insigamigani, ibitutsi, ibisakuzo, ibihozo, amahomvu, amasare, amahigi, amagorane ndetse n'ibitongero. Ibitongero byakoreshwaga ahantu henshi hatandukanye: mu kuragura, mu guterekera, mu gutwikura umwana, mu kwambika imana zeze. Ibitongero kandi byakoreshwaga mu kuvura, mu kugangahura, mu guhumanura, mu kugombora, kuroga ndetse no kurogora. Muri ubu buvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka kandi niho dusanga indirimbo z'imandwa, uturingushyo, indirimbo z'inanga, ibihamagazo, amajuru, amahamba, indahiro, ibyidogo by'isuka ndetse n'ibindi byinshi. Nshuti bakunzi b'inganji mu nganzo, nk'uko twabibonye mu biganiro byacu by'ubushize, twabonye ko habaho ibitekerezo byo muri rubanda, hakabaho ibitekerezo nyabami, ariko kandi hakabaho n'ibitekerezo by'ingabo. Nshuti bakunzi b'inganji mu nganzo, mbere y'uko tugera ku musozo w'ikiganiro cya none, reka tubanze tuvuge ku buvanganzo nyarwanda nyandiko. Ubu buvanganzo bugizwe n'inyandiko ihimbwa hakoreshejwe inyandiko, bihimbwa mu magambo nyuma bigashyirwa mu nyandiko, bityo bikitwa ubuvanganzo nyandiko. Ubuvanganzo nyarwanda nyandiko twavugamo nk'inkuru ndende, inkuru ngufi, ikinamico, imbwirwaruhame, imivugo, ibisingizo n'ibindi byahimbwe hifashishijwe inyandiko. Turabashimiye mwebwe mwese mudahwema gukurikiranira hafi ibiganiro byacu. Gusa mbere y'uko dusoza, reka tubanze tuvuge muri make ubuvanganzo nyarwanda. Ubuvanganzo nyarwanda bugabanijemo ibice bibiri: ubuvanganzo nyemvugo ndetse n'ubuvanganzo nyandiko. Ubuvanganzo nyemvugo nabwo ubwabwo bugabanijemo ibice bibiri: hari ubuvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda giseseka ndetse n'ubuvanganzo nyemvugo nyabami. Ni ahangaha dusubikiye ikiganiro cya none. Ni igice cya kane, turanabibutsa ko ari nacyo gipfundikira ibice byose byabanje uko ari bitatu. Ubu buvanganzo nyarwanda twagerageje kubuhinira mu bice bine. Ibuka gukora subscribe, share ndetse na like, ariko kandi wibuke no kudusangiza igitekerezo cyawe. Ibuka no kunyeganyeza ku kazogera kugira ngo uzajye uba uwa mbere mu bakurikiranira hafi ibiganiro byacu. Naho ubutaha mwari kumwe n'utaneshwa mwikotanira ingamba zisobetse inkataza kurekera ya Rugombangoga. Yishimire Imana y'u Rwanda.